Muntu ureba iyi video, nongeye kugusuhuza by'umwihariko. Ese waramutse ute cyangwa se wiriwe ute? Uko waramutse kose, niba uhumeka bigakunda, ndagira ngo tuvugire hamwe uti: "Nyagasani, shimwa kuba naramutse, nkaba nkigejeje isaha nkihumeka umwuka w'abari kuri iyi si. Izina ryahabwe icyubahiro iteka ryose. Amen, amen, amen." Yesu, uno munsi rero tugiye kuvugana none ku ijambo ry'Imana. Tugiye gucomborera hamwe ijambo ry'Imana. Ngushishikariza ngo niba uri mushya kuri iyi channel, kanda subscribe, ufungure inzogera, then ukande like, share na comment. Hanyuma tugendane umurongo ku wundi w'ijambo ry'Imana. Amen, amen, amen. Hanyuma rero uno munsi tuba tugiye kwiga ku ijambo rivuga ngo Imana isezeranira Nowa isezerano. Ubushize duheruka twiga ku ijambo rivuga ngo umwuzure urakama, Nowa asohoka mu nguge. Uyu munsi rero twaba tugiye kwiga ku ijambo rivuga ngo Imana isezeranira Nowa isezerano. Ese iryo sezerano ry'Imana yasezeraniye Nowa ni irihe? Niba wumva ushaka kurikurikirana rero, banza ukande subscribe, like, share na comment, hanyuma tugendane akantu ku kandi. Ngo nuko Imana iha umugisha Nowa n'abana be, irababwira iti: "Mwororoke mugwire, maze mwuzure ku isi." Amen, amen, amen. Gusa inyamaswa zo mu isi zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose bizabagirira ubwoba, bizabatinya. Amen. Kandi murabihawe byo n'ibyuzuye ku butaka byose, ndetse n'amafi yo mu nyanja yose. Amen. Gusa ibyigenza byose bifite ubugingo bizaba ibyo kurya byanyu. Mbibahaye byose nk'uko nabahaye ibimera bibisi. Amen, amen. Uwiteka Imana arongera ati: "Ariko ntimukaryane inyama n'ubugingo bwayo, ni bw'amaraso yayo, kandi amaraso yanyu, amaraso y'ubugingo bwanyu, sinzabura kuyahorera." Amen. Nzahorera inyamaswa zose, kandi umuntu nawe nzamuhorera ubugingo bw'umuntu, nzabuhorera undi muntu wese. Amen. Uvishije amaraso y'umuntu, amaraso ye azavushwa n'abantu, kuko Imana yaremye umuntu afite ishusho yayo. Amen, amen, amen. Namwe mwororoke mugwire, kandi mubyare cyane mu isi, mugwiremo. Amen. Nuko Uwiteka Imana abwira Nowa n'abana be iti: Ubwanjye nkomeje isezerano ryanjye namwe n'urubyaro rwanyu ruzakurikiraho, ndetse n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, inyoni n'ibisiga n'amatungo, inyamaswa zo mu isi zose hamwe namwe, ibisohotse mu nguge byose, inyamaswa zo mu isi zose. Amen, amen. Ndakomeza isezerano ryanjye namwe, ibifite umubiri byose ntibizongera kurimburwa n'amazi y'umwuzure, kandi ntihazabaho ukundi umwuzure urimbura isi. Amen, amen, amen. Uwiteka Imana irongera iti: iki ni ikimenyetso cy'isezerano nsezeranye namwe, ndetse n'ibifite ubugingo byose muri kumwe, kugeza ibihe byose. Amen, amen, amen. Iti nshyize umuheto wanjye mu gicu, ni wo mukororombya uzaba ikimenyetso cy'isezerano ryanjye n'isi. Amen, amen. Nuko ubwo nzazana igicu hejuru y'isi, umukororombya uzabonekera muri cyo. Amen. Nanjye nzajya nibuka isezerano riri hagati yanjye namwe n'ibibaho bifite umubiri byose. Amazi ntakongere kuba umwuzure urimbura ibifite umubiri byose. Amen, amen, amen. Umukororombya uzaba mu gicu, nanjye nzajya nkureba kugira ngo nibuke isezerano rihoraho ry'Imana n'ibibaho bifite umubiri byose mu isi. Amen, amen. Imana ibwira Nowa iti: icyo ni cyo kimenyetso cy'isezerano nakomeje riri hagati yanjye n'ibifite umubiri byose biri mu isi. Amen, amen, amen. Bene Nowa basohotse mu nguge ni Shemu na Hamu na Yafeti. Hamu ni se wa Kanani. Abo uko ari batatu ni bo Nowa yabyaye, ari bo bakomotsweho n'abakwiriye mu isi yose. Amen, amen. Nta kindi Nowa yakoze, Nowa yahise atangira guhinga ubutaka, nuko ateramo uruzabibu. Nuko amaze gutera urwo ruzabibu, anywa vino yarwo, arasinda, yambarira ubusa mu ihema rye. Nuko Hamu se wa Kanani abona se yambaye ubusa, abwira bene se bari hanze. Amen. Shemu na Jafeti benda umwambaro bawushyira ku bitugu byabo bombi. Bagenza imigongo, nuko batwikira ubwambure bwa se. Kandi kuko bari bamuteye umugongo, ntibarora ubwambure bwe. Amen. Nyuma Nowa arasinduka amenya iby'umuherezi we yamugiriye. Nuko arangije aravuga ati: Kanani avumwe, azabe umugaragu w'abagaragu kuri bene se. Amen. Kandi arongera aravuga ati: Uwiteka Imana ahimbazwe, ni we Mana ya Shemu, Kanani abe umugaragu we. Amen. Uti kandi Imana yagure Jafeti abe mu mahema ya Shemu, naho Kanani abe umugaragu we. Amen. Hanyuma ya wa mwuzure, Nowa amara imyaka 350. Iminsi yose Nowa yaramye ni imyaka 950, hanyuma abona gupfa. Amen, amen, amen. Niba uri mushya kwicano kandi ukaba ukunda ijambo ry'Imana, ndagusaba gukanda subscribe, ugafungura inzogera, then ugakanda like, share na comment, hanyuma tukagumya kwigana umurongo ku wundi w'ijambo ry'Imana. Niba kandi wanga ijambo ry'Imana, nta kibazo rwose ugenda utabikoze. Naho ubutaha. Amen.